twakire Pastor Emma Ntambara mu izina rya Yesu. Dukomere Imana amashyi mu izina rya Yesu. Twakiriye Pastor Emma Ntambara amashyi menshi mu izina rya Yesu. Karibu muzima. Reka dukomere Imana yacu amashyi menshi. Tunezerewe Imana itwemereye kugera hano. Reka turebe umuntu waba anzi yarambonye hagiremo bucya turebe. Amen. Mbonyemo umwe, mbonyemo babiri, mbonyemo batatu. Amen. Nta hantu njya ngera ngo mbure umuntu umenye. Abandi bamenye ijwi. Tuneshejwe n'Imana. Haleluya. Reka duhereze Imana icyubahiro. Icyambere ndashima Imana kugenda nkuko namwe mugenda. Ngiye nabaga mu kagare, narwaye kanseri, narananutse. Uruhu mubona ni kado yavuye mu ijuru hano mu isi ntago twayibonye. Hari ijambo ry'Imana rivuga ngo riri muri Zaburi ya 78 umurongo wa 23 turasoma 78 ifungura inzugi zo mu ijuru. Haleluya. Nire wahageze ngo dusomere 78 Zaburi ya 78 turasoma umurongo waho wa 23. Icyo nzi ni kimwe nuko ibyaye byari bifunze aya materaniro Imana ibifungura mu izina rya Yesu. Katwongera duhereze Imana icyubahiro. Haleluya. Twongera tuyipangira icyubahiro. Murongo no wa 23. Amen. Irangije itegeka ibicu byo hejuru, irangije ikingura inzugi z'ijuru. Amakuru ngaya ako nakabati kawe ko mu ijuru. Haleluya. Kano kabati kagiye kuva mu rubyaro rwawe, kano kabati kagiye kuvamo akazi kawe, kano kabati kagiye kuvamo amafaranga yawe, kano kabati kagiye kuvamo umugabo wawe, kano kabati kagiye kuvamo inzu, kano kabati kagiye kuvamo. Irangije ifungura inzugi zo mu ijuru. Hari inzugi zirimo akabati kawe. Iravuga ngo aya materaniro hari ibyo tugomba gufungura. Umaze igihe kinini usuzuguwe, umaze igihe kinini baragufasheho ijambo, umaze igihe kinini baragusuzuguye, umaze igihe kinini uri mu gatebo katazwi, ariko Yesu agiye kukumenyekanisha muri uyu mugoroba. Imana igiye kukumenyekanisha aho bavuze ngo ntabwo uzigera umenyekana. Imana igiye kukumenyekanisha muri aya mwana. Twongere Yesu icyubahiro. Umuntu wumva Yesu agiye kumwibuka avuge cyane ngo amina. Shumbye urusengero hano munsi Kabuga gake ahantu bita nakoreraga. Ndashima Yesu ko namaze kubaka urusengero ntagikodesha. Iyo umanukiye hepfo y'Ikabuga twakodeshaga Kimironko, twakoreraga hariya haruguru Ndera, twavugiraga ku maradiyo Flash, Umucyo n'ayandi. Turashima Yesu ko yatuvanye aho hantu. Ibyo byose nabikoraga Yesu akimara kunkiza. Abantu ntago bari bazi, ndabyibuka nakandagiraga nka amaraso akava akagira nkariya. Yesu araza afata imitsi yanjye nanjye ndagera nk'abandi. Haleluya. Icyo gihe twari turwaye, ndashaka kuvuga ho gato nkavuga Imana. Mfite umudamu umwe n'abana batatu, abahungu babiri n'umukobwa umwe. Hanyuma nabyaye abahungu bakuvuka bankunda bigiyeho hejuru bakunda nyina. Hanyuma abantu bakambwira ngo ntabwo nzigera mbyara umukobwa kuko kanseri ishobora kuba yarabatwaye. Kandi nabwo abakobwa 27 barambenze. Harimo abayaya, harimo abakamonyi, harimo abakecuru, harimo wahanyamirambo, bose barambenze kugira ngo Yesu ambonere wanjye. Iyo nazamuraga naberekaga amaguru baravugaga bati kanseri iracyarimo. Haleluya. Haleluya. Duhereze Yesu icyubahiro. Haleluya. Na Mana we ndashima Imana. Ndashima Imana. Haleluya. Ndashima Imana. Iyo Mana nawe iri bukugire igitangaza.
ubugabo bwanjye bwari bwarabyimbye bugera mu mavi, iyi mitsi yose ubona ntayirimo, ariko Yesu yaraje. Amina. Yesu yaraje. Ubu mfite umwobo uza ukamanurira hano. Haleluya, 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 haleluya. Twongere duhereze Yesu icyubahiro. Haleluya. Aha, ngira ngo pastor we yarabibonye. Pastor ni umuvandimwe wanjye, nambaye umwenda ufashe cyane, kuzamura ntibiri bunkundire, kumanura ntibiri bunkundire, ariko we tubonanye uyu munsi. Igira hino hano, igira hino hano. Fata kuri uku kuguru wumve uko kumeze. Fata hano gutya, urabyumva? Fata naha, urumva bimeze bite? Haleluya. Ntabwo naje nambaye ipantaro, kandi urabona ko Yesu yangize mugari. Ubundi buhamya nubwo abantu bibonera, kandi bihamya biracyahari. Ni bikarakasi gusa, nta nyama ziriho hano, imyeri iragaragara, ariko Yesu yaraje araterateranya, aravuga ngo baho. Twari abarwayi 14, ijoro rimwe bari buduca amaguru, nibwo twagiye kuri moruge turarira. Ndira ko mpfuye mbabaye, ndira ko mpfuye nshonje, ndira ko mpfuye ntawe ungirira imbabazi, ariko mu gihe gikwiriye, mu gihe gikwiriye Umwami Yesu angirira imbabazi. Ifungura inzugi zo mu ijuru. Komeza. Umurongo wa 24. Ifungura inzugi zo mu ijuru, irangije ikugushiriza amano y'amafaranga. Uyu munsi amafaranga afite amatwi arumva, ari bukwitabe. Imana ipfa kuba yabyumvishije, iyo yamaze kubyumva ibyumvishije. Haleluya. Amina. Imana ifungura igira ite? Irangije ibagushiriza amano yo kurya. Bari bashonje nk'uko nari nshonje. Irangije ibaha ku masaka yo mu ijuru. Barangije bose barya umutsima wabakomeye. Irangije iboherereza ibyo kurya byo kubahaza rwose. Bivuye hehe? Ifungura inzugi zahe? Zo mu ijuru. Ifungura inzugi zo mu ijuru. Irangije ibagushiriza amano. Amina. Igira ite? Ibagushiriza amano, ibaha ibyo kurya byo kubahaza. Ntabwo Imana ijya iguha igice, iyo yavuze ngo iraguha iraguha. Ndimo ndavuga Imana igize ikavana umuntu kwa muganga. Uyu mugabo kavukire yanjye arayizi, ngira ngo mvuka yararebaga cyangwa se sibizi, twari gutyo, ariko ndi umwe mu bantu iwacu babye babona ko babyaye igihugu, babona ko nta mwana muzima babyaye. Arabizi. Hari igihe kimwe bajyaga bafungirana kugira ngo ntateze ibibazo. Ubu mbona nasaze imyaka 2 mva mu karere njya mu kandi. Ibi byose ubona ni inkurikizi y'akarande bikurikirana umuntu. Baraga z'umwijima zari zaravuze ngo ntabwo zigera niga, ntabwo nzabaho neza, ntabwo nzambara, nzahora mu buzima bukuburirwa. Ariko ubu ngubu Yesu amaze kuza afungura inzugi zo mu ijuru, haravuga ngo nawe baho. Bamaze guca 13 babaciye amaguru barapfa, nge baransezera ngo ntabwo nzakira, ngo yararenze igera mu mara. Ubuzima bwanjye bumaze kwanga, umubiri waranze, nambara amasogisi 6, iyo nakandagiraga hana amaraso yaravuga kuko imitsi ntabwo yakoraga. Ariko ndashimira isumba byose ko ifungura inzugi n'amaguru y'abantu akaboneka. Igafungura inzugi zo mu ijuru, ubugabo bukaboneka. Igafungura inzugi zo mu ijuru, umubiri nk'uyu ukaza. Igafungura inzugi utambara gukambara. Igafungura inzugi barakubeze bakakwemera. Yego. Haleluya.
Imana igifungura ibyacu byafunzwe bigafunguka. Barangije bamaze kunsezera ko ntazakira, nzi ngo nibacu kuguru biragenda neza biremera, baransezera n'igitanda kiransezera, sanga bashyizeho undi murwayi. Imana imicyanditswe kiri muri Yesaya 50:7, kuko umwami Imana izantabara nicyo gituma ntamwara. Umva, nubwo mbabara ariko kuntabara kwizagira ite, nubwo ndaye hanze ariko izantabara, nubwo bansezere ariko izantabara, nubwo ntawe ungiriye imbabazi ariko izantabara, nubwo ntawe unkunda ariko izantabara, nubwo ndara hanze ariko izantabara. Mana iraza. Abaganga bavuze ngo sinzakira, Mana yacu iraza, irangije irangiza. Kimwe muri byo nuko ngenda nkama. Haleluya. Ntago byakundaga amagufwa yari yaragurumanze, ariko Yesu araza aragorora, birangije biremera. Haleluya. Amajoro yose y'umwijima ariko ibyayo biratandukanye, hari ijoro ry'umubabaro, hakaza irindi joro ry'ihumure, kandi iyo umubabaro urangiye haza igitondo kiza cy'ihumure. Amajoro yose y'umwijima ariko ibyayo biratandukanye, hari ijoro ry'umubabaro, hakaza irindi joro ry'ihumure, kandi iyo umubabaro urangiye haza igitondo kiza cy'ihumure. Amajoro yose n'umwijima ariko ibyayo biratandukanye, hari ijoro ry'umubabaro, hakaza irindi joro ry'ihumure, hari igihugu uca mu bibazo bakagira ngo ntibizarangira, ariko Yesu iyategetse ibyo bibazo Yesu arabirangiza. Nimuhumure kandi mukomere, izo ntambara Yesu arazirangije, nubwo ubona ari nta nzira, umwami Yesu aguciriye inzira. Amajoro yose y'umwijima ariko ibyayo biratandukanye, ijoro ry'umubabaro, hakaza irindi joro ry'ihumure, kandi y'umubabaro haza igitondo kiza cy'ihumure. Umva, kuko umwami Imana azantabara, arabizi nubwo jojoba, arabizi nubwo nukira abantu, arabizi nubwo ndara hanze nakwatiriwe, arabizi nubwo abantu bataye ibyiringiro ngo ntabwo nzabaho, ariko hari igitondo cyanjye cyo kugenda nkabo. Arabizi. Yesu agize ate wa mama we, arabizi. Barambega sha, abakobwa barambega, hari n'abari utwanjye barambega 27. Ngeze aho ndavuga ngo ntabwo nzongera kurambagiza, bazandambagize. Njya kuri radio flash, abakobwa bakajya baza ngo mbasengere, nkareba ko haboneka mu wanjye. Reka tunasengera n'abantu tugifite ibitu boshe. Abantu bakuva kuri radio ikintu caraporotse, ni bakagira ngo ni igisaza,
yaza ariko icyambere nta nkweto nagiraga, nta nzu nagiraga, nta mafaranga. Imana ijya kumpamagara yampamagaye ndi umukene, nta muterankunga n'umwe. Imana yampamagaye nshonje, nambaye ubusa, ndara hanze. Imana yanjye iraza impamagara ityo. Nanjye maze kubona Imana inyishije, mbonye inyishije, nayikoreraga nkumva urupfu ko ruri inyuma yanjye. Haleluya, haleluya. Duhereze Yesu icyubahiro. Barambenga ngira ngo isezerano ryanjye ryararangiye, ariko Imana yandindaga abatanize, Imana yandindaga abakecuru, Imana yandindaga. Yo, haleluya, Haleluya. ndangije rero nari mfite igiterane givuga ku maradiyo. Umukobwa wanjye yarangije kwiga, ari umurisansiye akora mu karere, yumva igisaza aravuga ati ngo yarasenze Imana yamubwira ngo nta rugo ufite mu gisirikare, araza ngo musengere Imana imuhe umugabo. Nuko ndangije numva aranyoboza, nsaba nomero ndazimuha. Arangije numva Imana irambwira ngo ntihagire protokoli imuyobora. Imanuka gutya akata ahangaha injira aha. Nuko muhobeye mu kibuga ahantu nkoresheje igiterane, ntacyo turavugana, numva igituza niwe, musaba kwiyongeza, arampobera. Nta kintu namubwiye, namuhaye aricara akwamira inaha, yanga kujya gukora iyo ngiyo. N'ahantu yakoreraga n'ahantu yavukaga numvaga ntashaka kuhashaka, kubera icyambere abakobwa baho barahenda mu gukosha, nta n'ihene ngira ngo nzayimukwa. Ndareba rero ntabwo igice nk'icyo nashaka, ibice byaha ahantu badakosha, ahantu umukobwa azajya ajya gukora kwa nyirabuja akaza kurya iwanjye, niho nibyo numvaga nishakira. Utazambaza inkwano, utazambaza rasiyo. Niba reka nkubwire, nta nishuka nagiraga, niyorosaga igishati, nabaga mu kantu k'agashamburete, ntago nagiraga intebe. Ariko Yesu yarafunguye, intebe ziraza. Yesu arafungura igitanda kiraza sha, arafungura amatora nziza iraza, arafungura ishuka iraza. Hari na bya bindi bashyira hejuru byitwa ngo iki bimara imbeho, abantu baheruka kwiyorosa vuba, ngo byitwa ngo iki kuvurori. Haleluya. Nakirakiza umuntu utaragiraga n'ishuka none nacyo yagishyizeho. Reka tumuzamurire icyubahiro. Haleluya. Umva nawe, Imana itakura umuntu, nta naho itashyira umuntu. Imana yacu ntibeshya, ibyo yavuze no kubikora izabikora. Baguteza iminsi ngo ntacyo uzimarira, ariko hari igitondo bizahinduka bikamenyekana ko ari Imana yavuganye nawe. Abagushize ahantu bakabona Imana ihindura amateka y'ubuzima bwawe, bwira mugeze ngo uyu munsi Imana irahindura. Iyo najyaga mu rusengero, hari insengero najyaga gusengeramo nanuka, kuko iyi kanseri igira uko inuka. N'abanukira bakavuga bati mumwegereze tuwarete, bagire ngo ni tuwarete inuka. Ariko wereka nkubwire, uyu munsi babona uranutse, ariko ejo ntago babizi. Bakubona unuka ariko ntago bazi ejo hawe. Uva umaze igihe uri ku binini by'imiti, ariko Yesu araje abisobanure. Arangije umukobwa akwamiraho, ndangiza igiterane akwamiraho, ntiyataha. Ateje uzaba uri he? Nzaba ndi ibyumba ku rusengero rw'iwanjye. Ati tujyane, ufite tike? Ati tugende. Ejo uzaba uri he? Nzaba ndi ibyumba, tujyane Kamonyi. Tujyane, ufite tike? Ati ejo uzaba uri he? Nzaba ndi mu butayu nsenga. Inze ufite tike? Tego. Turasenga we, yo turasenga. Bigeze saa 10 nimwe nyandikira message, ariko ntugire ngo nazinutswe gushaka. Hari icyo umukobwa yarampemukiye, arambenga, yaranyemereye, ariko akabona yindika akagira ngo irimo amafaranga. Niyo yaba ari miba, ariko inshisha ahantu utanyura.
hari abarasaka ariko nge ntibansatse. Iyo ngiye no ku mirongo sinjya ntonda. Haleluya. Kubera ko yaba ari mibe mpetse nta kibazo, yego kirandemerera, ariko kuko Yesu yakimpaye ndabyemera nkagita umva ndabyemera. Haleluya. Kuko nayo narahombanye ndabizi. Haleluya. Arambenga agira cyo nayo mfite agatabo ka banki mfite 300. Bavandimwe bene data unyibutse igihe hasigaye iminota ingahe? Shobora kubi. Haleluya. Nuko ndangije nenda gukorera ubukwe kuri sale ya Kimironko hariya, ariko yarangoye nakodesha inzu ya 45. Arambwira ati inzu sinayibamo, nge hari Remera hari imyenda myiza yanguriye y'ibibubu ndayambara, ndetse nayo mfite n'akanomero ka mano y'inanga. Arangije aravuga ati basaza banjye batazabona uri kuri aka kanomero, aragahindura ngurira 0 isa taranti ngira ngo. Nuko ndacyana yifite n'ubu ngubu niyo iri muri telefone yanjye. Ndagenda mugurira inkweto nziza zanditseho amagambo yitwa ngo I love you. Ndangije ndayimushyira arayambara, arambwira ngo inkweto ni y'abanyacyaro nzayishyire mama. Ari umukobwa mwiza atuye mu bice bya haruguru n'ubaracyatuye. Nabereka haleluya. Yebaba we, Imana nishimwe, Imana yacu nihabwa icyubahiro. Arangije arambenga abakuyemo agatabo arakareba asanga ari 300. Ubukwe bwaburaga amezi 2, ariko nk'ejo twari buzajye iwacu. Nuko nagiye nejyanye 5,000 ibihumbi bengahe nshakira abahungu bazamperekeza gakote mu modoka, vuga ngo nkabungahe. Abantu babonaga narasaza, babonaga nta kigenda, abantu babonaga nta kizamvaho, nibura nanjye nzaparika ubumodoka 3. Ndatwegeranya ndadushakisha ndatwegeranya. Rega dufite aho twapfunutse tumuhishe Yesu icyubahiro. Amen. Dufite ahantu twavuye. Ndangije yo sinzi ukuntu arebye agatabo agiye gukora mu mufuka, ndanga ati ngewe ma agatabo ntabwo nakakwima gakuramo. Arareba asanga ari 300 tugiye kwishyura saa. Ndamubwiye ariko ntabwo abantu barantwerera, ariko bazantwerera. Ati nayo ufite ati kandi yanjye uzayabona ugeze iwanjye mu rugo. Aranga ati nge iya sale sinayikoramo ubukwe bwabukorera mu nzu yiwanjye. Ati surashaka iyihe mami? Ati ngewe udakoreye ubukwe muri Jari Club ntabwo twabana. Ngiye kubaza nsanga ni miliyoni n'ibyo 300 nabagira neza bajyanaga bansunikira mbabwira ko nabonye umukunzi. Ati rero nejo ntabwo tuzagenda kereka ni wishyuriye sale. Kandi ubwo Imana yari ikimaze kumpinya kubahwa, agira ngo ngira ngo yavanemo hano. Imana burya mu bintu bimwe yaduhemukiye nuko yashyize yindi imbere. Abenshi badukunda bashaka kurya, iza kuyishyira inyuma ubu mwese mwamutwemera. Hari n'umuntu urimo gutinza isezerano ry'Imana avuga ati se uyu niko nta kazi, uyu uko bimeze bitya, ariko reka nkubwire. Arangije arabyanga pe, turirukanka tuzamuka imisozi tujya kumureba, telefone igacamo ntayifate, bamanutse. Nuko ndaje ndavuga ngo ntabwo nzajyayo. Umukobwa ni wa 27, baramamagara banje baragaruka. Yesu icyubahiro. Uwo rero niwe wambwiye ngo abakobwa bose sinzongere kurambagiza, niba hariho kurongora biriho nzaze bandambagize. Nuko rero nyamukobwa turasenga 12, bigeze saa 11 anyandikira message ati ndagusaba ko wambera sheri wa burundu. Ndebye inzobeye, ndebye ukuntu areshya, ndebye iki. Ahubwo umukobwa ndamubwira rero wa mukobwa w'icyambere, nta nzu ngera akazi nkodesha 3,000 hariya ku Marimbi Remera, nta matora ngira,
muzahamabona hepfo y'amarimbi hariya hari ahantu hari igikontineri cyari gihari umanuka, nabaga muri ako kazu k'ibyumba bitatu ka chamburete katagera n'icyumba, ntako nararagamo. Nuko ndamubaza se ko mba muri chamburete uzanyemera? Ati nzakwemera. Hanyuma se uzangurira kositimu? Ati Imana izabikora. Ko nta ntebe ngira? Ati atumva nkubwire, Imana yarambwiye ngo umugabo nzashakaza aba ntacyo afite, ariko nitubana bizaza bimukurikiye. Yo, umukobwa yari kuri misiyo y'ijuru, arangije koko aranyemera. Nge ntabwo nigeze ntanga invitation mu bukwe bwanjye, n'ubukwe bwarageze basezeranyaga nsinziriye, kuko hari amajoro nibazaga abakobwa 27 uburyo bampemukiye. Iyo munsi nshiye ngeze mu rusengero nabonye ibitotsi, namwakisha ibigori byaraye n'umuceri waraye, agiye musaba 1000 cyo kurya. Ariko ndashimiyera, nushaka uzaza umureba azaguha ubuhamya. Ariko uyu munsi kuburara nta bigihari, kuburara nta bikigiza bite, twarabyaye abahungu n'abakobwa beza. Haleluya. Muhungu wanjye n'umucuranzi ku rusengero, afite imyaka 10. Haleluya. Niyo mfura, undi aramukurikiye. Umukobwa nawe arimo arigira gutwara indege, ageze mu wa 2 primaire. Ubwo nibyo sezano namuhaye, azatwara indege. Kandi amashuri ntize, uwo mukobwa yiga mu ishuri y'ibihumbi 220. Abandi nabo bari mu mayijana 20. Ariko umukobwa arankunda ibitotsi umva, numva mukumbuye. Bamwita Uwase. Hanyuma rero aho baguse ntago ariho bazagusanga, Imana yakwibutse. Hari abantu bakubona urwaye bakagira ngo uzapfana indwara, bakakubona utabyara bakagira ngo ntuzabyara, bakakubona nta kazi bakagira ngo uzahera utyo, bakakubona ubengo bakagira ngo nta wawe uhari. Ariko impamvu ubushomeri bugutinzeho ni ukugira ngo Imana igutegurire akazi katazakuriza. Twongere tumuhe icyubahiro. Ntabwo rero nibutinde kubera ndashaka kwigisha ibyanditswe nka 2 nkasengera abantu. Imana yambwiye ngo nsengera abantu bari bameze nka Ntambara, barambagizwaga bigapfa. Nsengera abantu babuze akazi barakabona. Imana yampaye ni impano yo gusengera ibintu bigasohora. Ntago mbabwiye uko nakize, kuko uko nakize n'amateka. Unaguze n'isanduku najyaga mbana nayo, nkavuga ngo abansize kwa muganga bishoboka ko ntazanashingurwa, buryo nuko abantu ntibajya bakwemera. Ndavuga ngo rero umuntu uzasanga isanduku iri hano azanshingura. Byageze n'igihe amaso abantu bayanyima kubera ko babonaga urupfu runukaho. Ariko igihe bagusezereye ntago Imana yakora hari abantu kiringiye, ntago Imana yakora hari umufiyaso gitegereje, ntago Imana iza wamaze kuzinuka ukavuga uti nibereye intaho y'Imana. Maze gukura ibyiringiro yuko baganga ko batazanyiza, niho Imana yankijije. Maze gukura ibyiringiro ku bakobwa ko nta uzanyemera, nibwo Imana yazaniye umurisansesha. Habwa Imana igiza hari ibintu kiringiye. Imana yakiza ubusa naho amaso yakuye ku bantu. Imana iza wamaze gukaraba. Imana iza usigaye wenyine, nta muntu n'umwe ukikugirira imbabazi. Aho niho yiteka Imana nyiringa bajyasa. Yego. Ikavuga reka ntege akabati k'amafaranga kazi kubera nta muntu ukimukopa. Impamvu Imana itaguhaye umutsima waboroheje ikaguha umutsima w'abakomeye ni ukugira ngo uzabe umutwe. Duhereze Yesu icyubahiro. Yesu icyubahiro. Twongere tumuhereze icyubahiro. Twongere tumuhereze icyubahiro. Twongere tumupangire icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Ntabwo ari aho byavye ivuka ryanjye ryabaye ribi. Naho ijuru ryatinda kuza. Ubwo ndi mw'ijuru. Kuko uyu munsi icyo nshaka ndakibona. Ntabwo ndabona imodoka. Ntayo ndabona. Ariko ndabitegereje. Haleluya. Ariko najyaga mva Kimironko nkaza
kuri radio n'amaguru nkabwira abantu ngo Imana iratabara kubera ko amakuru nari nyafite ko nzajya nkahaga, nari nyafite ko nzarara ku gitanda, nari nyafite ko nzakira, nari nyafite ko nzatera indi kajyamo, nari nyafite iwacu hari ingu ayaba mama batabyara. Uyu muvandimwe yashatse umuryango wacu iwabo bashatse sibyo, ariko kandi yakagaruka akaba umuvandimwe urumva arazi yewe umuryango wacu sinari ikibazo. Ntabwo nize kuko najyaga mu kibaho bakwandika wano nkabona ari urujangwe nkaturumbuka amashuri nkiruka, nari narwaye amavunja akazamuka akagera hano, iyo najyaga ku murongo n'abandi bagakubita naturumbukaga nkiruka, ariko Yesu arambwira ati reba uzaba umutwe ntabwo uzaba umurizo. Uyu munsi nicara muri ofisi, hanyuma mfite ikigo cy'incuke, hanyuma ninjye usinyaho nka headmaster, bagadepoza baza gusaba akazi. Haleluya. Nabaza madamu ndebera ibibabyi iyi ngiyi bayita ngo iki, ntabwo yari kuma kajya rugorega, ntabwo zahura zo, ntabwo zari guhura. Imana yari irimo ivuga ati reka warangize kwiga, nge simenye ibyo ari byo, simenye ibyo ari byo. Duhereze Imana icyubahiro. Irangije mu lisansi ye, ibyo ntabashije kwandika arabyandika. Ubu nagiye nka z'abandi imyaka iyi, imyaka ingahe nziragira ahantu hitwa Gatebe mu mashyamba, bakambwira ngo ni ibya tuzaguhiya byara batiniya mushiki we runaka. Hanyuma hari harimo n'iz'abandi bari bafite imyanya baduhaga, nka nawe nkamuragirira, akaza yari afite telefone, iyi nayo ni yangerega, yari afite telefone nk'iyi akajya ashyiraho aro amakuru biragenda okay, ariko buriya koko hari umuntu bavugana, nanjye nkafata akaradiyo niko nagurishije kangeze i Kigali, ajya ashyiraho yego amakuru sawa tuzabona nejo, ntavugana ari radio atari umuntu. None telefone iruzura ikuzura abantu nkongera nkashyiraho n'abandi. None nanjye natunze touch, none nanjye ndi mu mujyi, none ndubatse ntago ndi mu nzu nkodesha. Nubakisha magana 200 kana akantu k'ibyumba bina saro twubatse kuri hangari nawe urabyumva, masozi mashyamba ari mu kambi, hagasima karimo, kiri umugore nari kwa bagiye kwa bene wanyu ukazagaruka ubandi naje gushaka wowe ibintu nakaguze 2013 miliyoni 5 miliyoni kari gafite 10 kuri 25. Ubwo Imana ikibinyibutsa ntangira kugondagonda akantu k'utubati ngo nge nigorozora dusenya aho kantu kose tugasangira. Imana itigoya kaguha amafaranga, fata za miliyoni nubakiye Imana urusengero rurimo n'amakaro, na bayampaye amafaranga yaje 2018 nibwo yatugezeho. Imana mu mwana 2018 umukobwa, uko nabisengeraga niko Imana yabimpaye.
umubabaro n'uw'igihe gito, ijoro naryo niryo gihe ndirira kenshi muri iyi si ndimo, ariko nuko Imana we, Imana izanagura amarira, izavana umubabaro. Imana we, Imana izanagura amarira, izavanaho umubabaro. Oh Imana we, Imana oh Yesu, haleluya, izavana umubabaro wose. Uyu mama nubwo mubona ari inzobe ariko afite ikibazo, afite ikibazo, ariko Imana yacyumvishije kubera yuko abarozi baramugenza amanywa na nijoro. Buri kintu cyose afata kimuca mu myanya y'intoki. Ni amahirwe afite, amasezerano y'abazimu bayicayemo, ariko Imana irambwiye ngo ije kuguhoza amarira. Ibyo wanyuragamo bikomeye Imana irabirangije, yizamurira icyubahiro. Imana irabirangije, Imana irabirangije. Hari urufunguzo rw'amahirwe yawe ubonye. Imana irambwiye ngo mu kwezi kwa 9 hari inyenyeri y'umugisha wawe uzabona. Reka duhereze Yesu icyubahiro, reka duhereze Yesu icyubahiro. Twongere duhereze Yesu icyubahiro, twongere duhereze Yesu icyubahiro. Twongere tuyipangire icyubahiro. Haleluya, haleluya. Ndangije ndagenda ndubaka urusengero rw'Imana, ndarwubaka, shyiramo amakaro, ubu ndimo ndashyiramo parafu. Haleluya. Njyewe ncumbitse ku mazu yaho hafi ku rusengero, ariko nta muntu nyishyuza ku kwezi, narayibanjirije. Haleluya. Ndayubakira, nubaka n'andi mazu y'amacumbi y'abashyitsi bazararamo. Ayo niyo, kuko nayo niyo mbaye ncumbitsemo, ariko nzajya mu yanjye nindangiza ibya Yesu. Ibyo nayibwiye yari izi ko ifite inzira izabicamo. Imihigo duhiga Imana irayizi, niyo mpamvu icyangombwa ni ukutibagirwa umuhigo nkanjye wayibeshye, ikanyibutsa ko nayibeshye. Kadusome ijambo ry'Imana. Turasoma igitabo cya Yeremiya. Turasoma umurongo wa ibice 40, umurongo wa 4. Nigitangaza pe, nigitangaza pe, rwose nigitangaza ko Yesu yanyije. Umwuka we wera, umwuka we wera, ni uzangezi wanjye, uzangezi wanjye mwijurama. Ibyanjye byose ni ubuhamya. Haleluya. Nabanaga na serikeri ndarana nayo. Haleluya. Ibyanjye byose ni iki? Neneho nari mfite firigo 2, imwe ndayigurisha, ndavuga yenda reka njye byacu inyuma y'uruhu, byacu imbere y'uruhu, byanyura he, ariko nanjye nge nsezere ku byo kurya. Ndayigurisha. Imana irambwira ngo hoya, ntugende na kimwe urya, ahubwo genda utanga ituro ry'ishimwe. Ndavuga se ni imisoro mu ijuru baransoresha ni ibiki? Naho hari ibintu sogokuru yakoze ankoreraho. Vuga ati tujya turwara indwara, wowe ukagira ngo ni umuvuduko, ukagira ngo ni pressure, ukagira ngo ni ibiki, ariko bijya biza ari imyuka mibi yabizanye, kandi bikazana izina kugira ngo nupfa bazavuge ngo ni iki cyakwishe, ariko ari imbaraga z'umubi zaje muri icyo kintu kugira ngo bazavuge bate yishwe n'umuvuduko, yishwe na diabete, yishwe.
ariko uyu munsi hari abantu Imana igiye gukiza. ndangije nuko ndagenda ndayafata, numva ijwi rirambuye ngo ubikore kandi ndaryumva. Jewe reka mbwire rero buriya itorero ryose koko nabyemereza umuntu wanyishyuriye ingwate kugira ngo nsohoke ni umukatolike. Baraje nibo batugaburiraga, baraza bishyurira abantu bagize ingwate kwa muganga, nanjye ndishyurirwa. Maze kwishyurirwa umujyaneza njyana hahandi nararaga, nsanga bamaze kuhashyiramo undi muntu. Umuntu usabye inzu nakandagira gutya amaraso yava ntampe inzu. Umukobwa uri umumama, ikiri cyo Imana yo mu ijuru, yego shyira hano, ngaho nawe fata hano wumve. Urumva bimeze bite? Urumva urwo ruhari nk'urundi? Urumva ari nk'urwawe? Imana ije kukwibuka. Agasuzuguro n'uburetwa bwa Satani bugukurikirana ngo ntabwo uzigera wambara agatimba. Uwiteka arabivuguruje. Genda ukambara uyu mwaka, uzakubera umwaka wawe. Kandi Imana ikuvanya ahantu bagufungiraniye, ugiye kuba undi muntu, kuko ntabwo Imana izaguha ibipfundikanyije, izaguha ibishyitse. Mbonye hari umuntu wavuze ngo ntuzigere wambara agatimba, ariko Uwiteka avuguruje ijambo bavuze. Aha nagiye gushima Imana ubwo ngubwo, haleluya. Aha nagiye gushima Imana, nayo mfite firigo ebyiri, ndayigurisha ngo isanduka nzahambwamo, nkajya mbana nayo ku marimbi. Ibisimba bikaza ntibinge, imbwa zikaza ntizinge. Wabyumvishije ukuntu bimeze? Urumva nta kimana yakoze? Hari aho nzi se nibura ngo njyewe rero nzaza hano nambaye ipantaro neza nzamu igera ubundi njya nyambara nkazamara, ariko sinzi ukuntu nashatse muze nambaye icyenda. Twese yarabimpaye. Yego. Wabyumvishe mu hano wahafashe naho mvuye umwobo. Umwobo urawumva? Wawumvishije? Umubabaro n'uw'igihe gito, ijoro naryo n'iry'igihe gito, kenshi muri isi ndimo, ariko nuko ntarabona Yesu. Imana izanagura amarira, izavana umubabaro. Imana izanagura amarira, izavanaho umubabaro wose. Kaduhereze Yesu icyubahiro. Kandi ubwo wumva no kujya byari ikibazo, ni guhereza umugisha. Naje nihuta akabaga madamu yari yampakingiye, kandi nshobora no kuzamuzana hano mukamubona. Hari n'igihe nshobora no gutaha ubukwe bw'umushumba wanyu nkazana nawe ejo bibaye ngombwa, niba ari byo. Ariko ntabwo Imana ijya iguha ibibi. Iyo yagutindije koko nk'abanyarwanda cyangwa baravuga yagutindije iragutegera. Haleluya. Ndangije aho nagiye gushima Imana, ngiye kuyashyira amafaranga, nsabye gushima Imana bagira ngo ndashaba gusaba, banga ko nshima Imana. Kandi mfite igipfurumba cy'ibihumbi 50 nshaka gukora iby'Imana yambwiye, bagira ngo ndashaka gusaba. Hari igihe ubutayi butubaho, abantu babona uko twahombanye, abantu babona uko dusa, bakagira ngo nta jambo dufite.